uko biri Regis nyine kubera ko ari ko bivuga mugani rero reka ari ibintu mugani uvuga ko azagira nka Arsenal nizakipe ufana ntagira usize bakwiye byango nka fana gape oya nawe bagutwaye waje ndayime ntagira usize nawe uyu munsi twakona apeli gushatse waje ntagira usize n'isi inyungu bana wagiye uratangaza uravuga ngo mfana apeli bivuze wewe rwose I'm with him niba bona ko apeli fisa ryo kipe akwiriye gufana nje sarupongo iyi nkuru cyo itangaje se mbere nabibonye saa 6 mu masa kuko ayi postinze saa 6 na 42 gutyo nibwo nibwo mbonye postinze kongi bibonye aka kandi sarupongo kwanza nabibonye kuri stati ariko yanyandikiye ntabizi urumva kuko buri ari mu bahuriga bishitsi zanje mbonaho nkumva nyine mbona bari smart sarupongo nange kumwitiranya na wa wundi kujye ugenda kuri moto kujya sarupongo ni wa wundi waje no mu rukiko muri fete sumuze eh yaje rero no muri fete wabona ko umusirimu yambara neza cyane rero kubona mbona nagiye kumva retse wumviration retse wumve hari uhindura ikipe ufana dore izo message izo audio zaje rya niko bikomeye zaje sa 5 n'igice Sasa ni gice. Yes, I'm from the Miramba Cabisa. Kuva, we did a chum in a canny singing radio. Yaka, Jeremiah, a chum in the Chicken and Jericho. And yes, poor Tavagana, Yamazakumba, Makavisum, Yara and Jiku. They began in a queer, you just Dewo kuri resport yo ngo bimeze si resport ya 2018 kombi ata resport ya chipe apero shaka mata 18 muri phase refase retrika yakuramo yari fite abantu bazivyo umupira ba Tadei fite ba Prosper fite ba Gacinya ba Muvunyi ba Mwigwa Fred yabandi si resport yari komeye cyane ariko resport yo ngo nabonye ahubwo resport yo kwibaza ba stroke rero kayenzura biza abafana kurisha amafaranga menshi ashoboka kugira ngo tujye gushyigikira ikipe urana azagira ukubeshya nta mufano uhembwa ava akagera nta mufano uhembwa rirarangije kwisiga rirahenda yarangiye kugira ngo ufate umwanya ugiye kuyigura uyisige iki ni uko ufite ikipe y'urukundo ariko urana ibindi bintu umuntu aba akurikiye mu ikipe bakurikiye ibyishimo ibyishimo imyaka itanu ishize nta byishimo ubona ukabona noneho ahubwo n'igihe kiri imbere ahubwo ntabyo kuko niba mbona ko perezida Jean Fidèle amaze imyaka itanu nta byishimo duha mbona yuko n'ubundi manda bazamutura n'ubundi ntabyo kuko umuntu atazi ibyo umupira batabizi rero kugira ngo uzajye buri mwaka bavuga Rayon Sports umwaka utaza bikomeye umwaka utaza bikomeye nta kintu mbona afazari wanjye mu ikipe ubona yewe neza kandi twari ibikombe kuko ni ibyishimo ntabyo kuvuga ngo ikipe urayikunda ari kugeraho ukabona ahubwo umuntu arayikwangishije burundu kuko ndakeka nta muntu ugeze undusha gukunda Rayon Sports ariko niba umuntu aza akakubwira ati ntuzongere kuvuga ku ikipe ntuzongere gutanga interview ku ikipe ntuzongere kuganira ibintu by'ikipe niba utsinze ubutahe ujye kuryama bihita urinze agahinda none se umuntu usaba ariko guca ku kintu baje kubona ko Rayon Sports yaje mu bintu utamenye uko bimeze nyine ntabwo ibiwe neza iyo ngiwe yamubwiye kabisa ejo cyangwa umusibe ejo ndaba nambaye undi mupira w'indi kipe hano mu Rwanda kandi ikomeye kuko umucuruzi wese arangura kugira ngo abone abakiriya acuruze yunguke umufana afana ikipe kugira ngo abone ibyishimo ariko umuntu niba ufana ikipe akubwira ati ahubwo uzapfa imbere y'ikipe wowe ushaka kujya muri moruge umuntu yakwica akabyigamba akavuga ati njyewe najya kuri polisi nkirega ibi ngibi reba ahantu utumva ko ari mutena wabonye kuri match ya deribero kuko ukuntu ikipe ya peri yadutsinze ibitego bibiri
abafana ba Rayon Sports bagakomera ingoma, abakinnyi ba Rayon Sports nkaho nabyara ntacyabaye, nkaho nta match yabaye, nkaho nta dribble kuva nabaho narebye dribble zo muri Espagne za Barcelona, narebye za Liverpool, nibwo bwa mbere nari mbonye bibaye. Player rero ngo nibwo buyobozi, nibwo ibyo bifanire myiza igezweho, rero hapi ntabwo ngiye byari gushoboka kuko aho kugira ngo n'ubundi nzabone n'umuntu usange ananyitiranyije n'undi usanga nshishijemo ikintu ndagenda agagaye. Ye nabonye ahubwo n'abafana ikipe ifite aho ihurira n'abafana, ikipe itanga ibyishimo ku bafana ukuri ko bishoboka byose, ikipe kugira ngo ishimishe abafana bayo. Biragoye kandi nta nubwo bigoye kubyakira ko ye nahindura Rayon Sports, ariko nanone iyi ntabwo ari Rayon Sports, nanone ntabwo byaba bigoye cyane kuko Rayon Sports yamaze subiye inyuma, imaze gusa guta umwimerere wayo. Rero agira ngo uko abantu inshuti yanjye utazabyumva wenda ahandi cyangwa ukabona ku mafoto nagiye ahandi uvuga ati wenda natandukiye, niko kuri niko bimeze, nta kundi kuntu gusa ngiye nafashe umwanzuro kabisa. Gusa ijoro ryiza. Ngizo message za Sarpongo. Ariko sha umupira wacu uraryoha, nicyo mwemerera ati utazabibona ku mafoto cyangwa ukabyumva ahandi, njyewe nafashe umwanzuro rwose. Umwe mu bahuriga bakomeye ba Rayon Sports n'abandi bazi n'abandi bagiyeyo kabisa, hari icyo bivugaho se kandi umuntu utaragiye icyo abivugaho twese tugira amarangamutima n'amakipe dukunda yatubabaza tukababara, ukagira aho ushaka kuyerekeza by'igihe gito, byazagendera rimwe bikaba byaba n'igihe cya burundu. N'urugero ntekereza ko nk'umufana w'umuhuriga wa Nottingham Forest yajya gutwara za Champions League kera, ubu ngubu ikaba yaramaze igihe kinini no kuza mu cyiciro cyo hejuru, hari ibibazo umuhuriga ashoboraga kunabivamo cyangwa akagira ibindi akora bitandukanye. Ariko mu bijyanye no gukunda cyane buriya umupira ni nabona kwita nko kujya gukunda, urebye ni nk'urukundo rw'ubundi buzima, urukundo rwimura umuntu rukamujyakura mu kintu yari arimo cye, rukamujyana kwa mukeba. Mbibona nko abize biyoroji, mbibona nk'amaraso, amaraso y'umuntu, niba mfite uyu munsi amaraso ya A bakashyira amandi, ntabwo mba nkiri wa wundi atari ya yandi, ntabwo mba nkiri wa wundi, simba nkiri Sarupongo, mba ndujya gusa na Sarupongo cyangwa ujya kumera nka Sarupongo, ariko sindi wa Sarupongo w'umureyo. Icyo rero gishaka kuganisha twese tufana amakipe ukagira gutya, niba uri umufana wa Arsenal ikaguha ibihe byiza nk'ibyo yigeze kuduha, tukamara sezo tudatsindwa imikino yose tuserebura, tukakina umupira mwiza, tukameza abafana, Arsenal ikagenda ikaryama ikaba imaze imyaka 20 guhita wimuka ukajya muri Man United ni umukeba wa Arsenal. Sindi kubibona ibyo bintu byambayeho cyangwa byabaye ku muntu muzima uri muri norme za nyazo, ariko ku mpamvu zaba zifatika turi muri monde ya benefice kandi ari arabe, zirimo inyungu zijya kuba zatunga ubuzima, zatunga umuryango, zaguha opportunite mu bucuruzi cyangwa mu kazi cyangwa mu kindi, ibyo byo byashoboka. Nge nemera ko ubupfura n'ibindi bintu byose dukora bituranga, mbere na mbere abanyarwanda bavuga ngo ubupfura buba mu nda, ibyo byose dukora biganisha kuba umubiri ubayeho n'abawe babayeho. Nge nkaba mpamya ko Sarupongo atavuye muri Rayon kubera ko Rayon Sports iyobowe nabi, byo ni nabyo ndahamunyanya nawe ko iyobowe nabi, ariko ntabwo aricyo kimukuye muri Rayon kikamujyana muri APR. Gishobora kumukura muri Rayon agahinda kakababara, bakamubuza uburenganzira bwo kuvuga ntuzongere gutanga interview ni iki, ariko akagenda akabivamo akigira mu bindi tukamubura,
cyangwa se akaburaho agashaka ikindi kintu cyamubera kera yazubura umutwe rege yazongera kubareye kuko niyo ye akazagarukamo tukamubona raje cyangwa se ibyo bibazo byitwa kahunze abona birangije ikipe byazava mu nzira akongera ka reka mbyite kubunguka kuko yugiye gutya wa wabunze kinyarwanda cyangwa rwose iyo fenomene sarupongo uyu munsi sinyumva ndemera ko Rayon Sports mu byukuri ubuyobozi buhari muri Rayon Sports aka kanya n'ubuyobozi bukwiye kuvaho pe n'ubuyobozi bukutanga imihoho hari imihoho rwose bwakagumye gena nacyo niteze nenze ko sezon niba zero bazibwiriza bakagenda ariko numvise amakuru anyuranye ko ahubwo bateganya gukora inteko rusange ya yo kwiyamamarizamo bundi bushya karabaye baba barabisabwe baba barabyifuje byo bari itegeko ari deployment uyu ngo sarupongo ibyo yambwiye yambwiye ngo ngiye ndi mu bantu bavugana na retate icyanci intege ngo navuganye nawe ngo arambwira ngo nzakomeza kuyobora leyo yego ngo ninta nayiyobora izayoborwa n'undi nkanje urumva yego ariko Rayon Sports uvuga ngo uburyo nagiyeho ntibuzahinduka abiteze impinduka urumva ko Rayon Sports yakongera ikaba Rayon Sports nyabagendwa ya buri wese igendwe n'uyizi gusa ntabwo ihari iyo gahunda ubwo bariyo babyumva muri make uwanzanye ni uzanzana n'undi uzansimbura Icyo kintu kirahari nemera ko ikintu kirahari nzi ko hari ukuntu reje abantu bagenda bakicara bakakubwira ngo ariko ariko reyo ariko ngo bareyo ngo urabona ngo ukabona abantu baba brandinze nk'abasazi abasazi ukumva ngo ariko umuntu wabashobora ngo agomba kuba ngo meze gutya urumva ngori gutya ngo meze gutya ngo niwe wabashobora buriye abantu bakicara bagatekereza bakimagina sibyo umuntu ngo bumva ngo washobora reyo ukagira ngo ni nk'abasaza aje kurundarunda cyangwa no abo bantu bavuga atashobora ni abanyarwanda bafite izindi nshingano twagiye tubavuga hano bake muri bo hari n'abandi benshi tutashoboye kurondora hano ariko bitunze bameze neza bafite urukundo rw'ikipe yabo bafite n'izindi bintu bayobora mu buzima busanzwe cyangwa se banayobora imiryango yabo n'ingo zabo na business zabo kandi bakaba successful ariko ukumva umuntu yazanye ikintu ngo kugira ngo birasaba ngo umuntu wabayobora ngo agomba kuba ngo urumva ngo meze gutya no niba ari abantu b'abagabo kuki batakwicara bakiyitiramo bayobora kuki iyo freedom batayihabwa njyewe nicyo mba ntibaza niba koko uwo muntu bamukeneye nabo ubwabo bazi umuntu bakeneye hagati yabo wabayobora kuki batakwicara uwo muntu umeze gutya abantu bimajina bakanamushaka bakajya kumuhiga batari kurabona umuntu umeze nka Kayisire yaba vice perezida umeze nka Roje ukiri umujene ufite famiye ifite ubushobozi ufite gutya yaba vice perezida ibyo birafeyirinze umeze gutya urabona wabaye umusirikare uri seriye uri ku murongo yabashobora sibyo birafeyirinze kuki batabaho iyo freedom bakiyitiramo ese ariko kuri scote ku bijyanye n'aba bafana iyi exode ubu kukwimuka byateguwe gutubundi njye nibyo ndi gutekereza icyo nemeza cyo aba bagenda nibo bafite ariko wumvise umufana uva muri reyo iri mitsinda oya ariko uvuze umugenda ariko nka sarupongo ikibazo si nticyo kikiri reyo kirenze no kuba reyo ahubwo icyo kibazo kiba kiriwe rwose ubu sarupongo yaricaye kuko aratekereza yumva amahugurwa ahubwo nagira ikibazo ahantu yasinye sarupongo muri reyo akajya nko muri polisi Nego yagira ikibazo. Nta kibazo. Utagira ikibazo. Uko tuzita ukundi aho ngaho ni birajya kuri APR ntibizwe amaco yinda. Nonese kubwira ati baza muri police bikaba amaco yinda. Kuki se ariko niki muri APR byita inda yonje munakubwira ati chipi twa ibikombe bitanu. Inzigo ko hagati ya APR na Rayon ni inzigo nini. Ariko hari ahantu utagombye gutuma wanzanira ahantu ba pitch basinyiye. Kabiri kangahe umufana ajya
Sinjira ku office. Ara ni ku office. Onye wundi barahe. Ibi ni ibintu biri recommended ndabona ari cyangwa. Ibi ni ibintu biri recommended. Uka tu agent si ubwire rika. Umufana bajya ku cyangwa muri office. Ikari bikwivuna. Ikipe. Umva ubwire rika. Uko uyu umva ubwire umva ubwire. Bretse gato. Deji. Deji soko agacinya rumuri. Yes, ajo ari kwambara apelepsi mu cyuti wanje rwose. Uri kujya kure. Wewe muri kwivuna. Yari umureyo. Ni kwivuna. Uyu mugani ni signing isha nkuko twabona mbahoma cyangwa undi muntu hano. Cyane ariko tujye tuvuga. Uyu numuhoriga ukomeye. Sibyo? Apele ubwabyo inumbi ariko zikundi yiteguye. Zikundi igomba kuzikundi. Yari president noneho abafana mu burengera zuba. Ibi bimeze nka bya bindi nabonye kuri mutabaruka afana gicumba akajya muri gasoje gakana. Oya, ibyo byo nibisanzwe kuri amakipe. Ariko rika, mwese hano n'umufana Arsenal. Mwese badushinzwe. Mwese hano n'umufana Arsenal. Ikipe ya FNF. Sibyo? Ubu ngubu Regis azagera ko mane twa ibikombe. Ajya gufana mane. Ubushatse kuvuga ko mutabaruka adafana gasoje. Nakazi nyina rayifana nkakazi ariko uretse ko n'icumi kuko afite n'icumi uretse n'icyo ngicyo n'icumi ntagari ikipe yafanaga yonyine bivuze ngo kwibagirwa n'aga gasubi na rose cyangwa gicumi na yego ibyo biroroshye manje hari amakipe kuvuga ngo umuntu wenda tuvuge afana Barcelona imaze iminsi itameze neza Real Madrid agiye muri Real Madrid yari umufana ukomeye erega nabwo bihuriza ibi birenze Sarpongo yari abona birenze Sarpongo ari we mu mutima we ari we ariwe mu mutima we yaba ari umuntu ufana ikintu kitwa final score atari ufana mukeba muri sekonda utabije ntambara no ushaka ufana chip ufana utabije ntambara yaba Man U yaringanije ubyo mbi yaritsinze Man City nkayifana occasion Roma mu nyunguriko ibyo biroroshye urumva deje kavuga nti yaba Man U yaritsinze reka puru kugira ngo Arsenal itware igikombe reka nkoreshe ijambo rikomeye kwanza Twese ko turi hano dufite imiryango. Nuko ngo nibwo buryo bwonyine nari kumva reka. Twese dufite imiryango tuye cyane twese muri studio. Cyane. Twese tuzi ukuntu bashiki bacu bafana. Ni abantu bafana badakomeje ku buryo ijosho ashobora kuba yahindura ikipe akajya ku yindi. Kereka nimba Sarpongo wisigaga irangi. Yafanaga reyo kuri standard nkuko tubona bashiki bacu bafana. Ku buryo ashobora gushaka Regis afana Mukura, we yafanaga Apple akahita afana Mukura complete bitewe n'umugabo ashatse. Urumva Sarpongo ubu yaba atarigeze akunda reyo wenda arayifana gufana byo nicyo byashoboka gufana ikipe n'ugufana ariko gukunda byo biratandukanye ariko tekereza kuri standard y'umuntu wisigaga irangi Sarpongo twize kugana personal mu gihe twaraganiraga cyane urumva arambwira ati ngiyewe ahantu naba byo sina nishinzwe gukorana ndodo wanjye n'umureyo urumva ati iyo ni isizi nanjye arampamagara kambaza nkaho nasibye akazi byagenze gute nkaho nasibye akazi ahantu yabaga gisinzi iwe ngira binyibwe ati nge ahantu mbamba muri munzora ndi rodi umureyo muratekereza kubona rushukiro mufana wa peri yambaye ile yose sporo ngo nuko ngo kareba nta rushugiro mukareba pasteri wari president wa fana bari yagiye muri peri duhita tumfata nk'umusazi yego kose muri ikipe ya football Ageseyo byose niko bigenda Ageseyo byabindi ngo nta muntu ugira ikiro kitari iki n'abarejiswa gatere bimunanira kumwakira niko navuga bamwakira tamwakire na wananirwa kwisanga ariko uretse ko umupira wose uretse ko hari imanzugiro yambayenze hari imanje esho kujya muri equipe runaka abantu bayakire bitewe nuko bayize twumvikane hari muri izi situation z'abafana bahindura amakipe bifatwa kwinshi kubera ko hari ababikora ku mpamvu runaka harabikora bari konvenki harabikora kujya gushaka amaramuko harabikora kuzindi mpamvu nyinshi niyo mpamvu aho Kigali yigeze Joseph yigeze gufata abarutabura nabande abajyana muri AS Kigali bidateye kabiri bati tuni bajyana amafaranga yabo ariko sinabaho nishimye sibyo kubera iki yaragiye kubera amafaranga nyine ntimubyibuka se sejo cyane ejo cyarabaye
Sarpongo rero reka tumurebe. Reka turebe icyo mujyanye. Oya none se genda ibona. Ibona ko atayikunze. Adafashe icyemezo. Imyigaragambyo. Nibyo kandi nibyo na audio muhaye rusobanura. Yaravuze audio yagwaye yasobanuramo. Sarpongo uyu niba koko ari umurebe. Niko twebonaga azagarukamo. Yego. Kare ngende ku zagarukenge yambaye abonye bigenze neza ibyo ba bitagenze nyine uko bifuza yo yabaho abonye bigarutse mu rongo zaga kare ndayemere ko vaba ko ngo akurikiyeho eme eme nibize oya nagende ariko se karakaze yagenda ibyo byo nimuzabishidikanya ofre muterenga kumeza kutari kure ukuntu ngo nangaba Robin oya Robin Robin ariko Robin ariko Robin ngemba mbona tapfa ku tentative y'akazi hejo zacironge arabati ariko si Robin Robin nabe apfa kuva eme yagenda ariko Robin ni yagenda kalinda ngo ntabwo ari equipe mu postinze oya turi kuvuga aho yafotoye yasinyiye na kalinda kwandi sho gusanga foto yanagira mbice ari mavuga yanyuze kuri office gufata jezi kuko zibiko ariko ariko sha bona Georgine oh je jezi se ari abafana bose bavana kibimura bifotoreza ari kuri Twitter appel oya simbizi ibyo bisi mbizi ko nanobye bose wa premier mare message ya kalinda ngenda ndashaka wa break regis kalinda ya minute umwe nk'umuvugizi w'abafana nakweka ifoto ya ariya yifotoreza ariya nakese agiye akayifata akakanya we aba akakanya erega kare uyu mupira wacu buryo wubakiye urari ya kuri office iyi nkuru iyo utayitangaza sibyo tukayicaho bisanzwe tuvuga ati ariko nibyo umufana wagiye bisanzwe nade analyse tubikore kose wowe ufite ikibazo rero uri imagine uje hano ngo ndumukozi wa pele ko natangaje inkuru umvishije audio za sasita zijo za sarupongo sibyo uremera ko atari muri pele inkuru nayikuye urabyemeye umvicho ndibwemere bamwe mu batumye agenda bambwiye atari ku inkuru itangarize uhe Karenzi wifata recording vuga atari ko Karenzi inkunda yiguhaye ndabifata nko kwigaragaza cyangwa kwigaragaza kubyo yabwiwe oya ntago ari kwihima buretse mbaza mbirangize ku mpamvu imwe buri kintu yo kibaye abantu bacyakira mu buryo butandukanye hari umufana wa Rayon uzabona iyo bowe nabi agende abivemo baburetse agenda abivemo Rayon ababishya n'umupira ucikeho n'umujye muhura guhura byo kubwira ibyo umupira ngina bivuyemo narabihiwe n'abapere harabari bagarutse ngo abanyamahanga bari umufana wa Rayon uzagira gutya nabone bitagenda neza afunga umwuka amere nk'ushaka kujya mu ishyamba ubwo si isurugero rwa kabiri hari uzabona bigenze nabi ntaje mu ishyamba ntanazinukwe yigendere gusa bibere ku ruhande abitega iminsi gusa bati nta wamenya bishobora kuzagaruka mu murongo abantu bagenda bakira ibintu bitandukanye kuri reactivity cyangwa selection zabo ngo bari banamuhagaritse ngo we nitwa na Feza na Mareke ngo kubera bajyaga bamena imiceri ariko rero ubwo guhagarika nabyo si ikintu niho hahandi Karenzi yageze nyine avuga ko Rayon Sports ari Rayon Sports itandukanye nibwo tuzanayitere yo nshya wenda ariko byakabituka niba ari yo yaba arishya hano hari kuri ku gikombe cy'amahoro urumva ibyo byashoboka kuko Rayon turi kubona iratandukanye nge ntababeshye nyumva ko komite ishaka kwiyongeza kandi byarayinaniye nahise mvuga nti Rayon Sports dushobora kuba twebwe dusigaye ku ruhu tuvuga ngo haracyari Rayon kandi hari indi Rayon ahubwo tugomba guhabwa amabwiriza yayo tukanakira ko hari ikipe inshya itandukanye na Rayon yindi abantu bamenye ibyo tukabimenya kikabona nk'uko wakumva ngo haje nk'ikipe nshya nk'iyi nk'uko taxi yaje ukabuzi ko taxi itandukanye na Rugende complete nubwo ari Rugende ari sekuru ari wa taxi ukabizi ukabitandukanya niba hari waruhuriye na Rugende warayishyuzaga ukabuzi ko nta ubwo taxi n'indishya yaraguzwe n'ibindi bintu iyi nayo niko byabimeze Sarpongo kuko hano naratinye n'ejo bundi mu nzove retired atinyuka kuza mu gikombe muri demi finale muri match y'abagore si n'igikombe cyari cyatanzwe na AS Kigali bwo ni kimwe cya kabiri abantu bazi ko ari finale ni cya kabiri za finale y'icyamba bazakina n'indahangara ataragaragaye Bugesera muri demi finale y'icyabagabo Bugesera ngo ntiyahaje kandi Bugesera ni hafi y'urugo rwo niko navuga tuke kwitura urugo ariko niba akora mu karumuna ni mu ntambwe yanagiye n'amaguru ashaka mu kasipo n'abahuriga none se bankunda match n'abantu bankunda match bambara bintu bina match reka bari muri bari kwerekana match ku live byarangiye uracyabona yisiga marangiye abayibere mu kazi YouTube iri kumwe ibicere byinshi abantu suru bakore kose urumva rero no abantu bagomba gusobanukirwa ni nayo mpamvu ibyo Karenzi yasabye madamu Dr. Usta Kayitesi uyoboye urwego rw'igihugu rw'imiyoborere myiza RGB ndetse na ministre ufite sport mu nshingano ze nyakwa Mimoza tamwiza cyane ibyo yabasabye